Ibikoresho gakondo by'umuziki, amafoto y'abahanzi b'indirimbo nyarwanda za kera, ndetse n'ibikoresho by'indirimbo zigezweho ni bimwe mu bizashyirwa muri iyi ngoro y'umuziki. Umusaza Makanyaga Budur, umuhanzi nyarwanda aririmbye indirimbo zakanyujijeho, akaba agikunzwe kugeza n'ubu, avuga ko ingoro y'umuziki zaba ari ingenzi. Urubyiruko ruzajya rureberaho nk'uko natwe twagiye turebera ku badutanze imbere. Natwe kugira ngo duhange tutangire kuvuga ngo twitwa abaririmbyi, twabikuye ku bandi twari tuzi kera. Umuyobozi w'ishami rishinzwe guteza imbere ubukerarugendo bushingiye ku muco mu ngoro z'igihugu z'umurage w'u Rwanda, Ndikumana Isidore, avuga ko bashyigikiye iki gitekerezo cyo gushyiraho ingoro y'umuziki kuko kizazamura na ba mukerarugendo basura u Rwanda kubera umuziki. Ni kimwe mu bintu bikurura abantu benshi, yaba abanyarwanda n'abanyamahanga. Iki gikorwa rero kizafasha guteza imbere muzika mu Rwanda, kuko biragaragaza amateka ya muzika aho kuva mu gihe cya kera kugeza n'uyu munsi. Umuyobozi w'umuryango utari uwa leta Nge Nawe cyangwa I and You mu rurimi rw'amahanga, Rukundo Gustave, ari nawe wagize igitekerezo cy'umushinga, avuga ko babanje gutangiza imurikabikorwa ry'ibishingiye ku muziki. Iki gikorwa gitegura imbanziriza mushinga wo gushyiraho ingoro y'umuziki, biteze kwizazamura urwego rw'umuziki mu Rwanda. N'imizi izaba ari ngari kuko izaba irimo ibihangano bitandukanye, hazaba harimo artifact cyangwa se n'ibihangano bifatika byakoreshwaga muri muzika nyarwanda, imyambaro, ibicurangisho n'ibindi byose. Hakabamo parti ya archive, no kubika ibihangano byose byabayeho. Hakabamo parti ya visuel, ama video, indirimbo zakorewe amashusho zose zizerekanwa. Harimo parti ya auditorium, hari ahantu umuntu uzajya asura neza akabasha guhura n'abacuranga cyangwa se abacurangisha ibihangano by'ubu ngubu cyangwa se bya kera. Iri murikabikorwa ry'umuziki ribera mu gace katagerwamo n'imodoka mu mujyi wa Kigali cyangwa ka Free Zone mu rurimi rw'amahanga, riramurikirwamo ibikoresho gakondo by'umuziki nyarwanda, rikazamara icyumweru. Ririmo abahanzi batandukanye ndetse n'amafoto y'abahanzi bitabye Imana n'ibihangano byabo. Jean Paul Turatsinze, i Kigali.